Mwayabona namwe mufite umudomo burajya mwana nk'ibi bitinganya nk'ibikobwa wabimereza sha nkabigumana nibura icyumweru. Ariko nyoko yari umutinganyi. Harya abatinganyi barabyarana yari abakobwa. Igora nta muntu wabubizi. Ndetse katabarizwa muri association nkawe. Reka nkubaze. Njyewe uzabaze. Sugendana n'abatinganyi. Buretse sugendana buretse gato nugendana nabo. Uzababaze ngo ibyo bintu by'amanama cyangwa ama association mubamo. Wari wabibonamo ba DJ? Sinzi naho bibera. Ni wowe ukore ku giti cyawe. Gakorwe mu nda, gakorwe mu bwonko. Uterwa kiro microphone ariko biro bintu ntabwo murabihusha. Uri kumva? Mu bwonko. Ntabwo ngi ibyo bintu mbibazwamo. Ntabwo ahubwo mwebwe mwabuze ikindi kintu mutuvugaho. Oya, none se ko nagiye kubona umva. Ibiganiro nawe urimo, nawe hari ibiganiro byagiye bisohoka. Nawe urimo. Nawe mu bantu birirwa baduharabika ubamo. Ngiye nkuzi. Buretse gato. Ngiye nkuzi kuva na kera ngira ngo urabizi ku bwa De Flipper. Ubamo. Urabyibuka? Ubamo. Oya. Ngiye wereka nkuzi utaraba umuhungu. Nyuma ngiye umuhungu ryari ngiye kumva numva ngo siga ngutera ngo nyine wabyumvanye nde? Nabyumvise ku mihanda bisanzwe. Imihanda yaheze ntago habura umuntu uzana inkuru. Oya, ntago ngiye bari uko bambase. Ngo cyabatinganye nta kindi kintu waza kubaza kitarimo ubutinganyi. Ubutinganyi kuwa mbere. Ubutinganyi ese mama wabuze indi nkuru mwapfa kuvuga. Nanjye ntumure uvuye mu musarani. Kandi ukoresha fashion wowe ntago ujya ukoresha amazi. Uzikuri ikigoryi. Icyo nakoresha cyose se kari mu bupuri wanjye n'uwawe. Urabugira se nagira ngo nawe atangiye kuyimera. Kamera mahembe. Ariko mana mwabantu mwe nta kindi kintu Jay yavuga atavuze ubutinganyi se yavuga. Umva ndarushye. Noneho igihe cyose tuvuganye na Jay yanjye iby'ubuti. Nta kindi kintu kiba ariko ngiye bigeraho bikanera isesemire. Ngiye ariko nta kindi kintu ubu se ikindi kintu mwamvugaho ni kubera niyambarira nk'abajama kandi sinzabihagarika kubera amagambo yanyu. Ibi nibyo bimbera singiye kwambara iby'abantu bazirirwa bampa inkwenura. Nzambara ibimbe.